Do me every day, eating a better way. Yeah. Bibaho, bibaho cyane. Do me every day, day. Ko baramaza gake. Bibyo bintu ari bishuko kwinjira. Ngombe, wanje anyima. No, uyu nguye yasohokaga gato agasangikizemo nk'akayana kavuga. Ibyo ni wabiririmbye. Ntacyo ibyo simbyitaye. Ntabwo iriya ndirimbo ari inyungu. Umuntu uzakenera inyigisho zawe. Ole, kambakire kandi mbahe ikaze mbifurize kumera neza no kugubwa neza mu bihe bya coronavirus mwirinda iki cyorezo kugira ngo ubuzima bukomeze bugende neza. Kenshi rero nabagiye yuko mutazicwa n'irungu mwaba muri mu rugo mwaba muri muri ibi bihe kubera ko mbagerera henshi mbagerera ahantu bigoranye ko mwagera cyangwa ahantu bigoranye yuko abo mbasanganiye babasanganira. Uyu munsi nasuye abakobwa, navuga ngo ni abakobwa bagezweho mu uyu mujyi, navuga ni abakobwa mu iminsi bafite hit. Ni Marina na Kwincha bafite indirimbo nshyashya by the way. Kwincha karibu. Urakoze. Marina, umeze fresh? Fresh. Usanze uri gusuka? Ntabwo wiburira. Hari hasigaye gato. Ubanza ukakarangiza. Umeze fresh? Okay. So, mufite indirimbo nshya Kwincha? Yitwa gute? Ni indirimbo yitwa Do Me. Do me every day, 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 in a better way. Ni indirimbo ya mbere mukoranye muri babiri. Igitekerezo ninde wakizanye muri bo? Igitekerezo ni Marina wakizanye. Marina nibyo? Cyaje gite rero? Igitekerezo cyaraje mbona hari urukundo nyine rugiye rubaho hagati y'abantu y'abasaza n'abasaza nk'abantu bakuru uko biri nta none wagati bariya bari bari gusobanya ibintu bimwe kandi urumva kuko ngiye igitekerezo nacyo igize nawe ndabikimubwira kugira ngo cyemere ntibwajye kuza ivuga byagenze iriya ndirimbo ubundi wamugana igitekerezo cye kimeze gutuma yandika message. Bon, ubundi igitekerezo ukuntu cyaje ahantu turi gusangira dina njye na Marina na Badrava. Marina yavuga ati tugomba gukorana indirimbo nyine tubivugaho yego tugomba kubikora n'iki ati rero hari suje natekereje suje yo kubwira umuntu tuvuga ko nyine nkundana n'umuntu mukuru. Abantu ntibagahita babyumva muri sense mbi gusa birashoboka ko mukunda koko kubera ko arankunda anyitaho aranyubaha nizo n'ubundi umukopeya yaguha noneho to describing ko niba koko mukunda reka describing impamvu mukunda impamvu izi n'izi nazo nabyo birashoboka. Bitumva birashoboka mane nabyo bimunaniye kubisobanuramo ukuntu mane ko byari bikunaniye kubisobanura uwo muntu oya ntabwo nari mbwiye true story ariko nuko nzi ko ibintu nk'ibyo ngibyo bikunze kubaho cyane hari umuntu wari kandi ugasanga wenda tuvuge nk'uwo mukobwa ntabwo ari comfortable nyine aho afite isoni kandi ugasanga nyine utuntu uwo muntu amukorera mukuru turamwiteresa ku byo no muri story nyine ahantu yicaye aravuga ati sha uzi shere wanjye gutya na gutya na gutya kandi tubizi ko ari umusaza ajya ankorera gutya uzi nyine ibintu nk'ibyo nk'umuntu wishimye ibintu biri romantike amara ko bya bintu bitari kenshi gusa ahubwo harimo se rero ukunda ubundi rubaho kandi twahinjiye mu bibaho sibyo kororeremba rubaho do me every day in a better way bibaho bibaho cyane. Okay, hari ingero ufite ntabwo ndibuze ko kugora wasanga uzifite kandi zifatika Kwincha ndi mijyi isohoka rero igiye kuri YouTube kuri channel rwose igiye kuri YouTube abantu batangiye kuyumva reaction z'abantu bayakiriye gute yarabatangaje ku rwego rudasanzwe bari ku ikomanda ibintu bitandukanye nyine bisekeje ngo abasaza ngo mwatumye bongera kumva ari abajeni ngo ingozi bashyize ku ruhande ngo bambaye supurese agiye ibintu bari kumbwira birasekeje ariko nyine rimwe na rimwe nyine nanone indirimbo bavuga gutyo ni ko kazi nyine donc turaba entertainer tugomba gukora so bari kuvuga ibintu nyine byinshi bitandukanye tuvuga uti kakozwe kakozwe Marina ni nk'uyu muntu wagombaga kuvuga ati noneho byagenze bitiye
indirimbo noneho bimeze Je sinzi impamvu abantu banjye batajya batungurwa cyane. Nabaze bitugane. Ndabaze batajya batungurwa cyane. Nabonye bari ibintu bari basaga bategeje. Ahubwo baramaze gato. Biyo bintu ari bishe kwinca. Ndumva yewe. Nawe di biri byose. Abantu ubundi ubuzi ko niba biririmbishije kwinca. Igihe byanumbwe nababwiye ntiwabwira ko amayinite. Atinge ariko gira nawe bagatse ni nkaka kanya ririmbye ukavuga uti kana ibintu byose birimo biratangaje ariye ni bira nkaka basika kamwe kana uta gutangaje ko gutse kwi ni wowe cyabantu buri ngo ni ungeza mu bicu ni ungeza mu bicu ngo he do me in a better way in a better way like you need naramuri akagambye ati bro so akwi marina ntatuntaririmbye mukavuga uti ari bigenzu urahinda na oya natunyinduka ni marina wanje nago we ntacyagutunga nagishaje ni ibintu biba bizwi cyane bose cyane ibiribuza kwemplika yuko uba wicecece ariko ufite utuntu Niweza kumplika kuba wicacike ariko ufite utuntu ku ruhare. Oya, ufite urabona nyine ibintu dukora byo kwintateninga ntabwo nyine rimwe na rimwe birakenerwa nyine ko uvuga iki uririmba ibintu nyine by'intateninga abantu bakabivugaho bakabiseka. Cyane cyane iyo ari true story. Kuko ari muri sosiyete tubayemo n'ibiryo. Ni ibintu bibaho ya. Rero ikibi nuko waba wenda urimo kutukana ariko uvuga umuntu nabi. Ariko ibindi bintu byose by'intateninga burya. Nta kibazo ni entertainment. Iyo hatabaho iriya ndirimbo nakabaye Naza mbikubwira karukanseka akaba mvuga yuko abafana bawe bagukundira umuziki gusa ako bitangiye kuza batangiye kugaragara ibindi bintu bagukundira abantu bango barire emisha awe kwinca numwe mu bantu bagira utuntu duke turi ku ruhande nyuma y'umuziki bivuze ngo atari umuziki nta kindi mwahuriraho seriya nimwe mu ndirimbo wakoze nishobora gutuma abafana batangiye gutekereza n'ibindi bagukundira bitari indirimbo kwinca ugeze mu rugo rero murugo muzehe tu ara no mayazo magize ibyago we muzehe wawe n'umustari natwe tuba tumuzi n'abandi bose babuzi ifitemo nakantu k'uburokore bwinshi arayumvishe yakugenda ntacyo ahubwo se yarumvishe simbizi ashobora kuba ko hari indirimbo cyashya ariko atari yumva se niyo yayumva rega mbega uba muri mwe tuvuga uti mana ubu yayumvishe no nagaruka ibintu biba bimeze nk'umese reka aka ni akazi ntabwo ari imikino ntabwo ari ibyo kuvuga ngo ngo biragenda gute oya iki habaye iki se cyabaye nta cyabaye ni ibisanzwe kandi ntago nyine birinda bigeraho hose hacyabaye hanyuma marina indirimbo murayikoze irasohotse igihe hanje audience none wabonye barayakiriye gute donc mu buryo bwo kuyikunda n'amabere audience kinabonye yakunze kongera na kuca twakoranye nyine turi babiri combination yacu barukunze ari kubona Oya ko bakunda kubisaba. Bakunda kubisaba kenshi ngo mwazakoranye yabakuranirwa kwinjira ya kugwanje. Bon, rero nabonye barabyishimiye kenshi. Bagiye bavuga wow, twa twitegeje kirekire kimwe rimwe aratinze. Cyo ni kimwe ni feedback yaje yawe. Ya kabiri? Ya kabiri nuko Ntayo. Nuko abantu bayikunze kandi n'icyo kimwe cyangwa Okay. Feedback kuri we kwinca? Barayishimiye nkuko arabivuze nyine. Kuba twarakoranye wa mugani nacyo cya mbere, ikindi barayikunze, bakunze n'iriya beat barayikunze cyane. Bakunda ko nasije nyine iri entertaining cyane. Ngo harimo cya kiboro, cya kintarego cy'abantu bateruye za isanduku. Tangira! Nadi sizu. Eh, shirimasu. Ndoga sizu. Medbit. All eyes on you. I can't
Twabo. Okay. Azumva rumbi wajya kibazo na Marie.
bayakiriye neza of course manasobanuye neza ko atari inyigisho atari yo kwigisha ubwo ari yo kwintertaining abantu kujya baryoherwa reka ngaruke mu muziki muri rusange mere kuri kwinca tugana mu minsi yashize warufite ama projet menshi harimo n'igitaramo gikomeye cyawe cyangwa cyo kumurika album cyangwa se ikindi gitaramo mwagaga ku byanze bikunze event cyo gitaramo uri bugikora COVID-19 ikize gutya teje COVID yabicanze. Ubu nibipfuye. Yabicanze ibintu byose yabicanze ntago. Biteye ubwoba ariko buriya tuzagiye bizaterwa n'amakuru bazagenda baduha mu gihe kizaza nibwo tuzamenya uko twapangana none ariko kugeza ubu ibintu byose byari kugeza ubu biragoranye. Gusa abafana bacu ntabwo bazagira irungu kuko indirimbo zo tuba tuzifite nyinshi muri studio ziteguye. Marina, duheruka kuvugana uvuye i Burayi. Naringize imana rugeze iki gihe utarambwira ko avuye Burayi kaka kuvugire wari wakibagiwe teruka kuvuga no kuye biro bibaho yo kumureba bisebya yagaye so wari ufite ama projet menshi hari harimo indirimbo ya social mura wa shootingiyeyo hari harimo iyawe wa shootingiyeyo wari ufite n'izindi hano nyinshi COVID-19 ntabwo ikuvangiye yaramvangiye cyane ariko nyuma yo kumvangira ntabwo byinjiza igituce igihe twashatse indi trick twakoresha niyibona tubikoreye gukomeza uteza abafana bacu indirimbo gake gake ariko nyine umva byatumye nigize inyuma twigize inyuma igihe ndimba izo ndirimbo zari gusohokera ngize imana twahuye muri babiri iyo nza kubaza umwe ari kumbeshya cyangwa akanjijisha video iriya ndirimbo irahata cyangwa mwarayiretse ubwo nyine mwavuze iyi ayo ayo ariko anytime ya hanze atangira kuyikora good nari naruko nari kongera ngo urumva oya je yaga je yaje kumbwira ati nayo nayo bisa okay sawa ni ibintu byiza cyane nubwo COVID wamugane yatuvangiye mu myidagaduro yatuvangiye muri industry muri rusange nabwiye ko nagize amahirwe kwabonera hamwe kandi iby'indirimbo byo nako nakanyuzemo byarangiye muri The Man bimeze neza nta kibazo kikirimo mu minsi ishize yari The Man safi The Man Jay for The Man ubu ngubu umwuka uratuje neza mumeze neza mu magurupe muraganira bigahura ntawe uriye ufite iyi ngana bimeze cyangwa harimo n'abatinya ntimukiganira mwaratinya wowe ati ntabwo ko nawe agiye atitse agaguru tukaba dutinya kwinjira ntabwo ujya ukumbura Safi cya Jay Polly muri groupe ya The Man of course narabakumbura cyane ahubwo ariko nyine hano kumwe twavugisha nyine iyo wakumbuye ubahamagara ukwawe Marina duhere kuri Safi umukumbura biki muri The Man hagari Safi personal ama Safi muri The Man umukumbura biki abo umwumbi wo mutwa dufite natura cyangwa dufite nyitara mu byo munara iyo twabaga twajyanye twese twabaga nyine turi guseka ngo wari umukubaganiraga byatara yaze kubyivugira nabanye akavide Kinsha, Safi ni n'umuvandimwe kuri wowe. Ariko turetse iby'ubuvandimwe kuko umuvandimwe warakumbuye mugenzi yatari hafi. Ako none mu kazi ka The Man. Safi ni umukumbuye. Eh cyane. Umukumbuye bigire. Mu kazi. Mu kazi hari ukuntu ari umuntu ugira amayide menshi. Hanyuma kandi akaba no gusetsanya. Rero urumva ibaze nawe kolabuye na Marina nyine muri lebo byaga ari uguseka mpaka urumva narabikumbura. Hanyuma Jay Polly na Jay nawe ni umuntu wagiraga amayide meza byatari yaba umuntu ufite experience nyine muri ibi bintu Marina Jay Polly se bimeze ntabwo mukumbura oya ndamukumbura cyane ndamukumbura cyane kuri ndashaka kuba batahari bari basubira imbere yarabise ngo nabajura indi yajya agahura n'umwana akagaho bite wamujura n'umwana we ndahaga baba bakora aho ngaho hafi ugasanga ari kubwira ati uriya mujura
I'm not going to get to the game. I'm not going to be able to do it. Hanyuma rero umuzima usanzwe nyine ni Marina nyine. I'm not sure if you're a person. I'm going to go to the house.
ariyemera. Afite karite nyinshi ariko karite izirutizo zose yabera uko nabibazagira nta bibazagira ari uburyo mutima mwiza nyine nta bibazo nta stress hanyuma defo njyewe defo ntabwo defo ari ubwo nuko ibintu byose umusabye arabima kenshi ndakumbwira nk'ikintu nzi gatoya mu kibiya gatumbwira ati muri make agira ubuntu basi ni defo ra Depo yaguze muri karite. Kwiyemera se nibyo? Wenge baba. Uriyemera nawe urabi? Ndabizi se. Niyemera se. Yaba ari depo cyangwa ari karite. So hagati aho ngaho. Gukorana by'abagize inshuti za hafi aha. Birashoboka yuko abantu bashobora guhurira mu murimo bikarangira babaye inshuti ndetse hafi ikivandimwe. Yego. Quick example ya. Example iki cyose musabye yaba icyore cyangwa igikomeye cyose akimwe ntabwo ajya gukora kandi ibyo ni bigaragaza ubuvandimwe banza atari na kenshi mukunda guhurira muri interiviyo nk'uku nguku mba profise tuganiriye bisesuye indirimbo murayisobanuye bimeze neza indi proje ikurikira ni yande rero hagati yayo ibanza ni yanga wenda natwe tubigiramo uruhare ariko nukunza kubivugana ntabwo na coronavirus mubanje kuyirebera ku ruhande. Okay, so ubutumwa rero ku bakunzi ba muzika kwinshi bamaze kubona iriya ndirimbo bamwe bayikunze n'abandi bari bagifiteho ibibazo wenda bibazaga banatekereza udutekerezo dutandukanye ubutumwa ku bakunzi ba muzika ikintu nayivugaho iriya ndirimbo bakomeze bayisangize bagenzi babo bayibyine bayishimire ntibagiye tipu mu bitekerezo bayumve ntibashake gukurikiza ibiri ntibayumve bayishimire ni indirimbo ibyinitse ni indirimbo yo kwishimisha ntabwo ari ibindi bakomeze nyine bayisheringe hirya no hino hanyuma n'izindi turacyazifite nyinshi tuzagenda tuzibagezaho arajya kuri Marina agahuye na kakantu kera bajyaga bavuga ngo aka wa mukozi w'Imana avuze ati mwumve ibyo mvuga ntimuzajye mureba ibyo nkora nibyo biri muri iriya ndirimbo rero bayumve ariko ntibashake gukurikiza ibirimo bayumve bibyinire bishimye n'ababirimo babikomeza ari babyina cyane. Okay Marina ubutumwa ku bafana njye ndakomeza kuvuga kwinshi abayirimo bakomeze ari bo babyina cyane abandi baramubyine kabisa ababirimo abafite sitori twaririmbye nyayo babyine cyane nyine bayitreza kabisa batweza amachallenge batweza challenge yaba kwa kwinshi cyangwa kuri njyewe hagati yacu uzabona challenge n'ubundi zabatigizeho twese ikindi bagume mu rugo kugeza amatariki batanze heza kugira ngo komeze twese twirinde coronavirus. So ngayo nguko rero nagerageje gusura aba bakobwa abantu benshi mwagiye munsamari nta munsaba kwinca mbazaniye rimwe kugira ngo umuntu arabigiye no kuranya ndimo ndagira ngo mbave mideni hakiri kare baboneye rimwe turaganire bakubwiye ku ndirimbo zabo n'imishinga iri imbere nta kintu cyo gupanga gihari n'iyi coronavirus bababwiye imishinga baba babeshye. So kwinca wakoze cyane mwakoze cyane nawe. Okay Marina wakoze. Thank you.